ikiganiro usanga yisakurura amahoro. Nayo nkwibutse ko twatangiye kwiga ku magambo aboneka mu rwandiko Paul yandikiye Abaefeso igice cya 6. Reka nyasome. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ko dakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana cyangwa turwana abatware n'abafite ubushobozi n'amategeko isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ndagira ngo rero mbere yuko dukomeza mubwire kandi ko dufite abashyitsi. Reka mbere yuko dukomeza babibwire, noneho hagire umuntu usengera. Duhere ko twegeranye hano. Jewe nitwa Nakabonye Florence. Hanyuma nanjye nitwa Habyarimana Gerard. mupfana iki? Florence ni madamu wanjye. Imana ishimwe cyane. Abashyitsi b'Imana rero nzi neza ko muza kubakunda. Reka dutangira Florence n'undi adusengere. Kaduce bugufi dusenge. Mwami Yesu, mwana w'intama w'Imana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe n'urukundo bitarondoreka udahwema kutugirira. Kuba turiho Mana ntacyo twatanze, waraturinze iminsi yose itambutse. Mana utugejeje kuri uyu munsi uduhaye ngo dukandagizemo ibirenge byacu. Uwiteka uhabwe icyubahiro. Amen. Turakwinginze rero dufashe mu buhamya tugiye kugira. Uwiteka utuyobore, Mwuka Wera abane natwe. Amen. Kandi ubwiza bwawe bube kuri twebwe. Utangirane natwe ndetse usozanye natwe. Ni ukuri abazabwumva uzabagirira umumaro. Amen. Urakoze Mana kubyumvise, kandi urakoze kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Rero na Florence bamaze kutubwira ko ari bwana na madamu. Ese muba mufite abana? Abana turabafite. Abana bangahe? 8. Dufite abana 8. Ariko turi 7 nyine. Ariko harimo impanga. Oh, n'umugisha. Barangana batetse abo bana? Abana ni bakuru. Harimo 3 bamaze gushaka. Umusore umwe n'abakobwa 2 barashatse. Ubu dusigaranye 5. Abasore 3 ndetse n'abakobwa 2. Imana ishimwe cyane. Nkuko navugaga ubushize twavuze ku kintu kijyana n'ubuganya bwa Satani. Twanye ko Satani ashobora gukoresha abantu bari bose n'abitwa ngo abakozi b'Imana akabakoresha. Ubwo rero aba bafite ubuhamya bufatika. Reka yenda mbaze Gerard, waba warabonye ubuganya bwa Satani mu buzima bwawe? Uburiganya bwa Satani narabubonye, ariko mbona no gutabara kw'Imana. Amina. Satani rero kuko n'umuriganya anyura mu nzira z'uburyo butari bumwe, ku buryo ndetse no mu basenga uburiganya bwa Satani buhagera. Okay. Kandi bazi ko basenga. Okay, nagira ngo nkwibarize wenda duhere ku ntangiriro. Burya umuntu wese avuka ari umunyabyaha. Avuka ari umunyabyaha. Eske agana rimbukiro. Ese wahuye na Yesu ryari? Kuko uravuga uti n'abasenga wahuye na Yesu ryari? Ese tugura urugendo rwawe muri make mbere yuko tugira no kuriganya bwa Satani. Urugendo rwanjye rero muri make nahuye na Yesu mu 1986. Nibwo nakiriye Yesu. Icyo gihe nari ndi umusore rwose w'umugenda w'imyaka 16. No kwavutse muri 70. Navutse muri 70. Hanyuma noneho nza kwakira ubutumwa bwiza cyangwa nkafata icyemezo cyo kujya mu Mana. N'ubundi hariho amatorero ya kirokore. Ubundi mbere twari abakatolika. Wavukiye mu bakatolika? Niho nasanze ababyeyi barambatirije. Hanyuma rero ubwo abarokore batangiraga kuvuga ubutumwa bagenda ku misozi, icyo gihe hari ibihe bikomeye cyane by'ububyutse rwose, baririmba indirimbo zo mu gitabo cy'abaprotestanti nyine. Nibwo naje kwitabira ibiterane byari byabayeho. Noneho
nagiye ubutumwa bwiza, ndibuka hari umusaza bitaga Musonera yaje kubwiriza aza kuvuga ku kintu cy'abakobanyi. Burya Imana ishaka kurarika umuntu nyine ntabwo ibura aho ihera, urumva nyine n'iby'ubwana byari birimo, ariko burya Imana inyura mu nzira izo ari zo zose kugira ngo igere ku mutima w'umunyabyaha. Ubwo rero yabwirizaga nyine, yabwirije isomo n'ubu ntago nibuka ariko aho ryanditse, ariko yabwirije ku kintu cy'abakobanyi. Isomo rivuga ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazaduka abakobanyi, bazakobana bakurikije irari ryabo. Noneho rero muri icyo kibwirizwa nahise nkurura jyewe isura y'abantu numva ko ari abantu babi bazatera ku isi noneho bakaba batugirira nabi bakatururimbura nyine. Ndavuga nti nta bundi bwo gukira uretse kubahungira mu Mana. Ni inzira mu buryo rero bwo kuba nasengerwa muri ubwo buryo. Ariko nyuma nibwo naje nyine gusobanukirwa iby'abakobanyi, ko ari uburyo bwo gukoba ijambo ry'Imana no kutaryumvira mu murongo waryo, ukaba wakishyiriraho indi mirongo yawe ugendera ariko idahuje n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Ubwo hari hehe mu kahe karere warimo? Hari mu karere ka Ngoma, mu murenge wa Rurenge, mu ntara y'Iburasirazuba. Hanyuma waje gushakana na madamu wawe rero? Hanyuma rero ubwo nyine maze kwinjira mu barokore nyine twakomeje gukora umurimo w'Imana dutyo, ndabatizwa mu mirimo itandukanye y'itorero ndetse no kugenda duhanga amatorero. Twasengeraga munsi y'igiti, ntabwo kubaka insengero byari bwaze. Noneho rero muri uko gusengera munsi y'ibiti gutyo tugenda tuvuga ubutumwa mu mavunane, ubu ntabwo ari kimwe nk'uko ubona bimeze, aho ubona nyine abantu badafite urusengero batababona uko basenga nyine. Ho rwose abantu bajyaga ku musozi bakahamara iminsi, nuko mukahigira ijambo ry'Imana, nuko mwazagira amahirwe mubonye ikibanza mukaba mwakubaka. Turashe ku ntego rero twihuse rero uza gushakana na madamu, mwaje nza gusanga madame rero nawe muri icyo gihe we yari yarakiriye ubutumwa bwiza mbere yanjye. Namusanze mu itorero nyine. Ubwo mwashakanye ryari? Tuza rero nyine gukundana, turashakana. Twashakanye muri 1993. Mwese muri abarokore? Twese turi abarokore, dukunda Imana. Hanyuma rero ubuhamya bwanyu buhagaze hehe? Ubu turi mu kintu kivuga ngo ubwo mu gushakana wenda naho harimo ubuhamya bukomeye, kuko byabaye ngombwa yuko irya tegeko rya Minisiteri y'Ubutabera niho ryari risohotse ritubuza gushyingiranwa tutujuje imyaka. Ntabwo umuntu yari yujuje imyaka? Ntabwo nari nujuje imyaka, we yari yujuje, njye ntayo mfite. Uri ufite ingaho? Nari mfite 20. Nari nkiri muto cyane. Hanyuma rero biba ngombwa yuko itorero ridushyingira. Nabwo harimo ubundi buhamya bukomeye cyane, ryadushyingiye tutashye tudaciye mu rukiko muri leta. Kuko twari dufite izo nshingano z'imirimo mu itorero, turashyingirwa muri leta twagiyemo nyuma. Imana ishimwe ko byaje kurangira neza, mukaba mukiri kumwe. Turacyari kumwe, Imana ishimwe cyane. harimo imbaraga z'Imana ikomeye. Muhamya nyirizina ko mwibuke ko turi mu murongo wo kuvuga ngo uburiganya bwa Satani. Tubwire ibyo buhamya bwanyu ko buhagaze, ko bwatangiye, uko Imana yabatabaye n'iki byose. Rero nyine uko Imana yadutabaye ikatukiza uburiganya bwa Satani, twaje guhura n'ikigeragezo gikomeye cyane cy'uburwayi. Twari tumaze kubyara kabiri, noneho rero tuza guhura n'ikigeragezo cy'uburwayi. Ubwo ni mu mwaka? Ni muri 98. Twari dufite rero umuturanyi nawe wari umurokore, dusengana ndetse tubana no mu makorari. Hanyuma rero uyu mudame yacuruzaga umuceri, ariko umuceri udatonoye nyine yagendaga akagura imifuka y'imiceri akaza agashyiraho mu rugo, noneho ibiciro byazazamuka akabona kubigurisha.
umudamu rero aza kuza kumusaba umuceri, akiva kurangura arawumwima. Aravuga ati ngewe naranguye umuceri uhenze, nzaguha ari uko umaze kubona ngarushye ikiranguzo. Ahubwo amuha ibyo kurya bindi mu rugo byari bihari nyine, kuko uwo mudamu nyine yari yarashatse umugabo, ashatse umugabo barananiranwa, agaruka iwabo yari ababaye rwose arindushye. Ubwo rero mu rugo niho yakuraga ibyo kurya, niho yakuraga ubufasha bwose nyine, nuko amuha ibyo kurya bindi by'ibyo kurya by'ibijumba n'ibishyimbo, ati umuceri nzaguhaho umaze kubona ko nagaruje. Ndimo kubona mbese ko igishoro nashoye uko bimeze. Noneho rero ntabwo byamushimishije, ahubwo yarababaye. Amaze kubabara ku bukeye rwose nta n'iminsi iciyemo, aje kumureba ngo bajyane muri korara, asanga ari mu cyumba yambara, wahita yinaga mu cyumba cy'ibintu, ahita afata ijerekani y'amazi ashyira mu burozi. Iwanyu mu rugo? Iwacu mu rugo. Ashyize rero mu burozi nyine, ubu twese tujya hasi turarwara. Madamu arabanza ararwara, abana bakurikiraho, nanjye umubiri uza kunanirwa rwose, nanjye bagiye hasi. Tunywa imiti yose tugira ngo ni uburwayi busanzwe nyine, turivuza, ariko birangira uburwayi bwanze gukira. Noneho nibwo dutangiye gushakisha imiti ya kinyarwanda, dusanga twararozwe koko, tujya ku miti yo kuruka. Muri icyo gihe rero twari tumaze kujya ku miti yo kuruka, niko inkuru yakwiriye ku musozi wose ko twaba mu muryango kwa Gerard barozwe bose. Nuko iwacu umukecuru wanjye nawe akinga iwe mu rugo, araza aba mu rugo nyine n'umusaza baje kuturwaza. Mwararembye? Twararembye mbese twaraheze mu nzu twese. Noneho rero uwo muntu w'Imana, nubwo nyine yaduhemukiye, ariko n'ubu aracyari umuntu w'Imana. Buriya Imana ishobora kumukurayo nabo cyane. Hanyuma rero yaje kuza kugira ikintu gikomeye cy'umutego ukomeye, abwira abayobozi b'itorero ko ari we waturoze, ati mumpuze nabo mbavure. Arababwira ati nijye wabaroze? Ati nijye wabaroze, mumpuze nabo mbavure rwose. Ati ntabwo nakigezeyo jyenyine. Aho twari turyamye turembye nyine, kubera ko rwari urugo rwose twari twaravuye mu nzu mu cyumba tuza muri salo, twese tugandagaza aho ngaho. Abaturwaje naho baturwarizaga, naho badufashirizaga. Ubwo rero nyine baraza, bageze mu rugo batubwira uko yabigenjeje. Ati none rero ngomba kubashakira umuti. Abayobozi b'itorero babyumvise, bumva ni ikintu kirenze ukwemera, basaba yuko bakorana amasezerano. Barandikiranya, arabyemerera, barandikiranya nyine urwandiko nyine, wenda ntabwo ndi buvuge izina kugira ngo ne kumukomeretsa, ariko nyine yaranditse ati ngewe nyirarunaka nemeye kuvura abantu bo mu muryango wa Ndekezi na Rose, Ndekezi ni papa umbyara, ati nibatakira nzabizire. Noneho rero abayobozi b'itorero barasinya, nawe arasinya, ndetse bahita bahamagara n'ubuyobozi bw'akagari, nabwo buraza, nabwo burasinya. Ubwo rero nguko uko twavuye mu maboko y'abavuzi baduhaga umuti, tujya mu maboko y'uwaturoze. Umuti rero koko yarawushatse akajya awuduha, kugira ngo twanyweye nk'ibyumweru 2, ariko birangira noneho ikijyanye no kuruka bwa burozi gihagaze burundu. Ibyumweru 2 byashize ntawe ukibasha kongera kuruka uburozi, none ahubwo turabyimba inda, turahishyira, turagenda duhinduka nabi cyane, ku buryo ubuyobozi bw'akagari twari dutuyemo aribwo bwafashe icyemezo cyo guhamagara abapolisi kugira ngo baze babe badufasha. Bahageze rero n'ubundi baramuhamagaye, n'ubundi bwa mudamu bamaze kumuhamagara, barebye uko tumeze, ati se aba bantu ko wanze ko bivuza mu bundi buryo bivuzagamo, ukemera ko ugiye kubavura, noneho ubwo aho kubavura bakaba barimo gupfa, biragenda gute? Nuko ndi kuba bamukubise, bamujyana kumufunga. Ariko kubera ko nabo bari bamukubise cyane bitewe n'ububabare batubonanaga, bamugejejeho, baramugarura bati subirayo mu rugo ubanze nawe wivuze inkoni, noneho bariya abantu ntibamara gukira bazatangiza ikirego muyo mwaburana. Nuko ngira ngo rero wenda hari
inkubira kubita ikagira niyakira, ndeka na mama wade nawe akomeze nyine asukuriraho nari ngeze aho ngaho nyine, kuko muri uko kuremba njyewe narakomerejwe cyane, bo batangira kugenda boroherwa, n'ubundi tumaze gufata abandi bavuzi. Njyewe yafataga inoze ipataro ntimukwire, indi iragenda irabyimba izaho imitsi, ukagira ni umudamu utwite. Ubwo rero ubundi yambaraga igitenge nk'umudamu utwite akacyambarira hejuru, ubundi twaragiraga tukaruka ku buryo ibase yuzuraga. Njyewe uburozi naburwaye umwaka n'igice, nk'umuti mu gitondo, saa sita na nijoro ari nk'ibiryo. Ubwo rero Imana itugirira neza, ngiye mbona ndabikize, we rero asigara aho ngaho abirwaye. N'abana mbona abo bari bagize batoya 2 twari dufite nabo barakira, ubwo niwe wasigaye arwaye. Abandi bana ba nyuma bose twababyaye arwaye. Ubwo uburwayi abumarana, ubu yari abumaranye imyaka 17. Ariko muri iyo myaka 17 nyine ubwo twanywaga umuti, akanywa imiti yo mu Rwanda igeze ahiranga, nta byatsi na kimwe, nta na kimwe ntasoromye. Icyo bandangiraga cyose narasoromaga. Ubwo icyo bandangiye niba ari ugusoroma ibibabi nkabimaraho, nkabona kirarangiye. Icyo gukura nacyo niba ari imizi nayo nkakura, nkabona igiti kirarandutse. Ubwo bigeze aho biranga, ubwo mfata amadeni muri banki. Fasha amadeni kugira ngo tuvuze, kuko ubwo simvuga ngo wenda urabona hari ukuntu umuntu aza akakurangira ati dore umuganga aha ngaha, nkatanga amafaranga 10,000, ayo iyo sinjya nyabara. Ayo mbara nayo naguraga imiti bambwiraga ya Tanzania, n'indi yavaga i Burundi, hari n'undi wavaga Uganda. Ubwo agacupa kamwe hari akaguraga 7,000, hari n'akandi kaguraga 20,000, bikaza bifunze siri. Iyo miti rero niyo nageragezaga, ubwo nkabona ndamuhaye, nkabona ararutse. Hari iyo yisigaga, hakaba n'iyo yiyukisha, hakabaho indi yakarabaga. Ubwo mbese uwo nguwo wundi yanywaga wavuye Tanzania niwe wageragezaga kumurutsa. Ubwo ariko nabwo yaruka indi kongera ikabyimba, ku buryo twageze ahantu ho bavugaga ngo twanduye sida, kuko yarakororaga cyane, akajya korora ku buryo umuntu yacagaho mu rugo akajya avuga ati uyu muntu Imana yaba yamutabaraga akigendera, ati kuko ntabwo twamusabira gukira, urabona ko atakira. Ariko Imana yo mu ijuru idukorera igitangaza, ni ukuri mbona ibyo bintu birashize. None se Florence, ayo mafaranga mwayibonaga yo kugura iyo miti yose? Amafaranga natse mu mabanke, hari banke y'Urwego natsemo yishyuraga buri cyumweru. Ubwo ngubwo hari n'indi yitwa EB Bank, iyo twatsemo nayo. Ubwo wenda mwunganiye, urabona ubwo ageze mu gice cyo kwimuka, tugeze mu mujyi wa Kigali. Mwagize umurimuka muva hahandi. Ahubwo turasa n'abagaruka inyuma gatoya kugira ngo bumve uburyo twaje kuva mu ntara y'Iburasirazuba tuza mu mujyi wa Kigali, kuko harimo ibintu byinshi cyane bikomeye Imana yadukoreye igitangaza. Ubwo nyine twakomeje kwivuza muri ubwo buryo, twivuza abaduha imiti, tugakomeza tukaruka. Yewe hariho nubwo ibyo kuruka mu nda byabaye nk'ibitabaye aribyo urugamba ruturwana gusa, ahubwo noneho dutangira kugira ibintu biduhekenya mu mavi, biduhekenya hose. Ngira ngo urabona izi ndasago, izi ni ndasago, izi ni ndasago nyine byageze aho rero amaso noneho ashaka gutumbukamo, aratukura, aragenda hinduka nk'inyama nyine, wajya ubumbura ijisho isazi zigahurura. Ibivuyemo byiswe ngo ni amarira, wafata gutyo ku ntoki ntarekure ukagira ngo ni bya supaguru.
noneho rero nibwo twabonye nyine ku rugamba rukomeye ibyo kwizera dusa naho nabyo tunamutse ducitse intege, baturangira umuvuzi w'ahantu bita za Rundu, tujyayo nyine wari umusaza arumika. ubwo buvuzi nabwo twarabukoze, umusaza araturumika arakeba amaso ariko arumika akuramo ibintu bimeze nk'amagi y'imvunja cyangwa amagi y'ibikeri, mbese nk'abantu batuye ahantu h'igishanga ngira ngo barabizi, cyangwa amagi y'imvunja uko ameze. Naragendaga bakarumika agakuruzamo umunwa we, niwe yakuruzaga wonyine, yakuruzaga umunwa wonyine, urwembe narwijyaniye, agacira bya bintu nta n'akaraso na kamwe karimo, ari ibintu by'umweru gusa, agacwira bya bintu byose urukoma akarwuzuza. nuko navuyeyo namara nk'icyumweru kimwe, nanone amaso akaba yongeye yatsiribirije. noneho rero ubwo cyane cyane niho habaye imbarutso yo kuba twakimuka tukavayo, kuko amaze kubona bimunaniye yasabye ko yampa igiti cyo kwambara, igiti cyo bita umunanira. ahubwo nyine simbivuze ngo n'abandi bazajye kubyahira babishake, kuko nta mpigihiga Imana. Imana niyo ishobora byose, iri hejuru y'ibiti byose byakambarwa n'abantu. ndavuga nti rero nubwo mvura bwose ariko ndi umurokore, none umuntu waturoze ndamuzi, amasezerano twarayagiranye y'uburyo agomba kutuvura kandi asenga. none umunsi nahuye nawe nakora mu mufuka nkasanga yari yambwiye ati niba udashaka kucyambara mu mwenda urajya ushyira mu mufuka nk'agati ko kogesha mu kanwa. nuko ati noneho ibintu ntabwo azongera kubiguterereza ngo bigufate. ndamubwira nti se umunsi noneho nzakora mu mufuka nkubitanye nawe nkabona nta karimo kagati bizagenda gute? sinzahita numva ko mpfuye birangiye. ubwo rero icyo giti kizaba cyambereye nk'ikigirwamana, ntabwo rero ndi bucyambare rwose, se unagitore. ati genda uzakisoromere. nuko umuganga twashwanye dutya ati nimba utabyemeye kugishaka ngo ucyambare umvire harahanye ntuzagaruke, nibaye nta kundi. ubwo rero dutaha dutyo, ubuvuzi bwe buhagarara gutyo. noneho nibwo dutangiye kwibaza uburyo tuzabaho muri ubwo buzima tumerewe dutyo, naho twifuzaga batwirukanye, abandi barashize usigaye ari gihe usigaye kuri urwo rugamba. nuko ubwo noneho rero nibwo twahise dufata icyemezo cyo gushaka uko twagera gute twakimuka. ariko nanone mu itorero nabwo hari hamaze kuzamo ikindi gice, uwo muntu akaba umuhanuzi, uwo mugore akaba umuhanuzi, akagira igice rero kimwegamiyeho ku itorero, bagasengana mu butayu bakagira guti. none inama y'itorero uko ibaye kandi baramuhagaritse, baramufatiye icyemezo cyo kuba bamukiza inyuma y'itorero, uko inama y'itorero ibaye cya gice kigahaguruka giti uriya muntu akwiye kwakirwa. abandi bo ku ruhande rwanjye nabo bati ahubwo ugira vuba urege umuntu afungwe atuvire mu rusengero. nanjye nti Imana yarankijije, ubwo nari ntaranakira nyine, ubwo Imana yampaye kuba nkihumeka nkaba ntarapfa, ntabwo nabona imbaraga zo kujya kwirukanka inyuma y'umurozi ndi mu manza. ariko reka twibuke, nibutse wowe dukurikiye ko turi ku kintu cy'uburiganya bwa Satani. umuntu ari mu rusengero baramufata nk'umuhanuzi, kandi noneho hari n'abamushyigikiye. ni ikibazo kandi ni ikibazo. noneho rero mbona itorero neza rigiye gukikamo ibice bibiri, ariko byari byaranacitsemo kuko yari afite igikundi kimuriho, noneho nanjye nkagira ikindi gihande kindiho. noneho rero abandi ku ruhande rwanjye bati ndega umuntu afungwe atuvire mu rusengero. abari ku ruhande rwe bati niyakirwe nawe, nimba ari ukubitwa yarakubiswe kubera Gerard wamukubitishije. wabyumvise? maze rero igihe cy'umubwiriza ageze hagati arimo abwiriza, umugore agahita ahaguruka akaza ku ruhimbi ati mureke mvuge iby'Imana yambwiye, nzitwe namwe aho kugira ngo nitwe. agahanura uburiganya bwa Satani. bakamufata rero bakamujyana hanze arimo avuga. urumva amateraniro akayaduruvanga, akagenda arimo avuga ngo nzitwe namwe aho kugira ngo nitwe n'Imana, mureke mvuge iby'Imana yambwiye. nuko bakamujyana rero akirirwa hanze avugira abadiyakoni bafatiriye. rero maze kubona ko ibyo bintu biteye agahinda, nibwo nafashe ikibazo nubwo ndwaye ndembye, reka nimuke ngende
ahasigaye umurozi asigare hariya ku itorero bazamufatira icyemezo runaka, ariko byura natanze njye ntarimo. ntarimo. Nuko rero twaje tuza mu mujyi wa Kigali, tuvuye iburasirazuba tuje mu mujyi wa Kigali, dufite utwana turarembye, urwaye ni bwa bundi. Nuko tugeze rero mu mujyi wa Kigali, tuba tuje nanone mu rundi rugamba. Satani ntabwo yarekeye aho ngaho, ntabwo yarekeye aho. Ubwo twaje mu mujyi wa Kigali 2005, turaza tugeze mu mujyi wa Kigali, dukomeje kuremba, dukomeje guhura n'abahanuzi, kuko ubwo ngubwo nubwo nari ndembye gutyo ariko nari nkiri mu buyobozi nyine bw'itorero. Ndaza ngeze rero mu mujyi wa Kigali, bagakomeza kuntumaho bwa buhanuzi nyine bati utaye umurimo, utaye umurimo none ugiye gupfa. Urumva, nanjye mpita nihutira vuba kujya mu itorero vuba ndakirwa, ndetse ntangiza na gahunda yo gusura abarwayi, kandi nawe urwaye, kandi nanjye ndwaye. Dutangira icyo gikorwa cyo gushyira abarwayi byo kurya, ubwo umugore yegeranyaga utuntu yabonye, noneho tugateka akawunga tukajyana mu bitaro bya Kibagabaga, tukajyana mu bitaro bya Kibagabaga. Noneho rero ubwo mvuga nti nimba ari imirimo muvuga ko ntaye hariya, ni nangahe irahari, nzayikomerezeho. Noneho nanjye ndebane n'ubwo buhanuzi bwanyu bwo kuza muvuga ngo uvuye mu murimo w'Imana ugiye guhita upfa, ugiye kugira gute. Twabaye rero muri urwo rugamba rumeze gutyo, no kurwara nyine tutabuze kurwara, ariko ngarutse gato nyuma mu kwimuka tuzi twahahuriye n'ikigeragezo gikomeye cyane, ngira ngo murumva ko ibintu nahuye nabyo nubwo abandi bose nabo Satani abagezaho imyambi, ariko giye bisa n'umwihariko wanjye. Mvuye iburasirazuba naraje nkodesha inzu, kuko n'igihe wabanje kuza, maze kubanza kuza nzana utwana tubiri, umukecuru nyine mama Bade, madamu wanjye nawe musigiye abandi bana. Ndaza ngeze rero hano mu mujyi wa Kigali, nkodesheje inzu ahantu bita muri Banyahi. Maze kuyihakodesha mbanyikodesheje n'umuntu wari uri muri Piriyavi, nawe bamwirukanye ati mu gitondo uzufata inzu yawe. Nuko mpamagara abo mu muryango, inzu nayibonye, nari nishyuye amafaranga 40,000 amezi 2, barangije nyine ari inzu nini cyane y'umuryango, ubona ko nyine yadukwira. Abantu rero baraza, bamaze kuza abangaba baraje, tugiye muri ya nzu. Inzu ngo tuyiraremo mu gitondo tubyuka dukora udusuka aho ngaho. Nyiri inzu nibwo yaje, amaze kuza ati mwageze muri iyi nzu muti? Tumubwira ko twayikodesheje, tuti ntudukange ukuzanye iby'umujyi rero wigize Kamugi, natwe ngo tubonye ko turi abanyacyaro. Nuko ubwo ariko nyine uko byagenda kose, umuntu uvuye mu giturage ntagabura ka giturage nikabura nyine. Namwe rero ubwo mu bikurure nyine, buri wese uko yagiye agera nko mu mujyi nyine arabizi. Uko ugeze mu mujyi byanze bikunze uhura n'irindi somo. Twabereye n'isomo rikomeye cyane, ndi kumwe n'abantu tuvanye mu cyaro, twese turi abaturage b'abanyacyaro. Ikindi, inzu bati murayisohokamo byanze bikunze, amafaranga twamaze kuyishyura. Nyirinzi ati namwe mufata indi Piriyavi y'icyumweru muhige igisambo cyane. kandi ntimukize, kandi reka da yaciyeho yagiye, amafaranga twamuhereje yagiye. Ubwo twamazemo icyumweru dushaka indi nzu twakodesha turayibura. Twari dufite inka mu cyaro, ubwo tujya kuvayo n'ubundi twavuyeyo tuzigurishije, ngurisha n'urutoki nari mfite kugira ngo tubone itike ituzana. Ubwo rero utwo dufaranga nyine nitwo twari tugifite aho ngaho. Noneho birangije rero umuntu turamushaka turamubura. Cya cyumweru nyirinzu yaduhaye turakirangiza, umuntu tutaramubona. Kubw'igitangaza cy'Imana, amaze kudusohora dutaye hanze, twabonye umuntu w'umugiramana, we ariko ndamuvuga bamwita Manuel. Yaraje aradutwara, dutwariwe mu rugo. Nawe ntabwo yari afite inzu rwose nini ngo uvuge ko yari inzu imukwiriye, ahubwo byari inzu y'ibyumba 2 na salo. Hanyuma tujya mu cyumba kimwe, nabo bajya mu kindi n'umuryango, twese tugahurira muri salo. Umuryango wose ukajya mu cyumba kimwe, undi muryango ukajya mu kindi, ukajya mu kindi, tugahurira muri salo twese. Mwamusanzwe se muziranye? Ntabwo twari tuziranye.
yaratambutse gusa arababona. yaratambutse gusa aratubona, abonye ukuntu twagoba tubaza ati se muri hano mute, tumutekereza ibyatubayeho, arangije ati muze mubi wanjye muzabe mushakisha inzu. Ubwo rero koko twarahabaye dukomeza kwirukanka dushakisha inzu, ari nako dutekereza ko twamenya amakuru ya wa wundi twishyuye amafaranga akigendera, ariko nyine birangira inzu tutabaye nk'abayibona neza, none tutamubonye kuko inzu twayishatse hafi amezi nk'abiri tukiba kwa wamugira neza nyine watujyanye, ubona ko tumuremereye rwose kandi ukirwaye, kandi nkirwaye. Inzu turiruka turashakisha ahashoboka hose, inzu turayibura. Aho tugeze rero nyine umuntu yakubaza ko ufite abana, ati nta nzu dufite y'umuryango. Aho tugeze nuko ati nta bihanga bibiri mu nkono, nta bagore babiri bo kubana mu rupangu rumwe. Nuko inzu ntabwo zari zabuze mu mujyi wa Kigali, ahubwo imyumvire y'abantu itandukanye, kumva ko nimba ari umuryango batabana bombi mu gipangu kimwe. Nibyo byatumaga tuyibura. Byaje rero kurangira tubaye nk'ababuze inzu, ariko tukabona wamugira neza nawe turamubangamiye. Kuri finali rero nibwo twabonye umuntu wari ufite inzu y'agashamburete nto cyane, kuko iyo nzu mbese washyiragamo igitanda n'amatera, ubundi amaguru agasigara ari ku muryango wicaye ku gitanda. Iyo nzu rero niyo naje kwemera ndayitonda, numva ntambajije kondisiyo z'uko dufite umuryango. Inzu ndamwishyura, maze kumwishyura amezi 2, hanyuma inzu tuyizamo. Tumaze kuyizamo ariko nababonye ko dufite abana, nawe agira gute, nawe atangira kutwanga, akabima urufunguzo rwa tuwarete, akababuza mbese bakajya muri tuwarete ari uko twese turi aho ngaho. Twarahabaye rero y'amezi 2 turayarangiza, ariko nyine ubuzima ubona nyine butameze neza kubera icyo kibazo cy'uko turi famiye y'abantu benshi. Muri ayo mezi 2 rero nibwo Imana yadukoreye igitangaza. Amina. Nibwo Imana yadukoreye igitangaza. Mu rugo Iburasirazuba n'ubundi inzu twari dufiteyo, twaje kuyibonera umukiriye, arayigura amafaranga atangaje nyine. Inzu y'amatafari ahiye, ntabwo yose yari amatafari ahiye nyine, twari narayo yari yubakishije ibiti, noneho nza kuyomekesha amatafari ahiye, inapavomye nta kibazo ifite. Tuyigurisha amafaranga 200,000, kandi iri muri pariseri y'umudugudu n'urutoki ruhari. Twari twatungiye n'inka, twari dufite inka 3 mbere yuko tuza mu mujyi wa Kigali. Yuko murwara. Twarazigurishije nyine muri uko kwifuza, ndetse no mu buryo bwo gushakisha uko twakwimuka tuza mu mujyi. Ubwo rero hari hameze neza mbese, ariko nyine tuyihagurisha amafaranga 200,000 kubera kubura uko tugira, no kumva nyine tumaze gusa n'abazinukwa ubuzima bwo mu ntara nyine ko tutazasubirayo. Twavuga tuti tugiye kugenda dushakisha imibereho, twivuze, turebe ko twakira, nuko nitwapfa nyine bazumva inkuru ko twapfuye byarangiye. Ubwo rero inzu tubonye umukiriye, arayigura. Amaze kuyigura amafaranga arayaduha, ariko tuyihembamo umukomisiyoneri 20,000, dusigarana 180. Ayo mafaranga rero kubw'igitangaza cy'Imana tutazi ngo byaturutse hehe, mbese gutabara kw'Imana guca ahantu umuntu atabona ko hari inzira. Ayo mafaranga niyo twabonyemo inzu mu mujyi wa Kigali. Umuntu baturangiye ko yagize ikibazo, nabyibuka icyo gihe nari mvuye gusenga, ariko cyumweru nibwo umuntu yaje arambwira ati hari umuntu ufite akabaraga ko gusenga, waratangiye koroherwa. Nangiye gutera udutambwe nkabasha kugera ku rusengero, ariko nyine nkaza kugaruka nyine merewe nabi. Batubwiye rero ko afite iyo nzu, tujyayo ndareba, nsanga kuko inzira hari. Mbajije amafaranga, ati n'uwambere 3 nta kibazo. Ati nkitahira ngasubira mu ntara nkajya gukemura ibibazo nagize mu rugo. Nzobwira ko ndayigura, maze kuyigura 130.
ubwo mbasigaranye hafi 50 kuri rya 180 bampaye, sanga inzu ifite amatafari yubatse ari aho ngaho arunze aho ngaho bari barabumbye, ati nayo jyana nawe wumve inzu nayo igitangaza cy'Imana mu mujyi wa Kigali mu 130. nayiguze ku cyumweru ku mugoroba, ku wa mbere mu gitondo saa 11 uwo muntu yarahambiriye agenda inzu yayimpereje. Ubwo babandi twakodesheje nabo itariki yabo yari igeze yo kubishyura. Ubwo ngubwo mu gitondo ku wa mbere amatafari kuko yari araho yumye, nta kindi nahise ikiraho abantu bazamura. Bazamura ya matafari, bamaze kuzamura ya matafari ngura amabati 10 muri amafaranga asigaye. Iyo mabati nari nayifatiye 3 ngura amabati 10,30 bahita bashyiraho indi nzu y'amabati 10 nyine bomeka kuri iyo chambrette. Nuko mbera ko rero mbambonye inzu mudame, ubwo narindi muri yo ntureka nawe ahari bamukomera bati hamagara umugabo wawe aza batware, ntago mwongeye kutwishyura andi mezi kuko ntitubashaka ahangaha. Kubera ko twari umuryango munini. Ubwo rero bagiye ko nabona n'ubundi ndagiye ngezeyo n'ubundi na moto ni ngaho mumbereza abantu banjye twabonye inzu. Duhera ko dutandukana nyine n'uwo muryango waho twari twakodesheje. Imana rero bidukoreye igitangaza gutyo, iyo nzu tuyizamo dutyo, Imana iduheraho umugisha. Niyo twaje kugurisha, tuyigurisha 4,200,000 tuba tubonye none ahantu ho ariko murumva muri mujyi aguze $130 havuyemo miliyoni enye. Ni igitangaza Imana yashatse guca inzira yicara rwose. Tuba tubonye inzu noneho nyine y'umuryango mukwiriwemo noneho. Uyu urebye Satani umugambi yari afite yari uwo kutwangaza nyine, adukuye mu nzu yacu iburasirazuba yari nziza, iri ifite parcelle ifite iki, none turaje turakodesheje, uwo dukodesheje nawe ati nta arigendera, yari muri privé. Mbese Satani we yari afite gahunda yo kutuzerereza tukirukanka ku musozi tukagenda. Ubwo ariko abonye icyo ngicyo kinaniwe nabwo ntabwo yari yarekeye aho ngaho, ahubwo yahise hagurutsa abahanuzi. Tumaze kugura aho ngaho ha miliyoni enye, ahantu abahanuzi bakaza nyine bagahanura ngaha mu minsi 3 harasohokamo imirambi ngahe, isanduka ziraba zingahe, mugurisha mugende, niba bitakunze turabakodeshereza ariko muve muri iyi nzu. Dukomeza guhangana n'ibyo bitero by'abahanuzi, duhagarara mu mbaraga y'Imana, turavuga tuti ntabwo twava muri ino nzu ngo tugende tujye kongera kwangara ku gasozi, nimba ari ugupfa tuzapfa, Imana izadushoboze. Hari amagambo uburiganya bwa Satani, bwa buriganya bwa Satani. Abantu twango barahanurira. Hari umunsi nyine baje itsinda ry'abahanuzi baraza barahanura buryo undo umugeni nyine Imana ngo yagushimye, yashimye imirimo yawe, yakwejeje, iragucyuye, umukobwa wawe nawe n'umuherekeza. No nawe agiye gupfa, bwese mugiye gupfa muri make. Ati sanduka zirasohoka ari ebyiri mu minsi ati mu minsi 3. Nanjye numva ndi mu mbaraga y'Imana ariko idasanzwe, ndabahamiriza mpafatira agatabo k'umugenzi, umugenzi nyine ka mukristo, ndabasomera amagambo y'ukuntu umukristo yageze kuri rwa ruzi ari rwo rupfu, abaza yuko hari indi nzira yabakirisha urwo ruzi. Babwirwa ko nta yindi nzira bari bubone, bagomba kwambuka iyo ngiyo. Abarabagirana kuri urwo ruzi barababwira bati muraca ahangaha ni naho umwami wanyu yaciye. Ati indi nzira irahari ariko yanyuzwemo n'ababiri gusa, Eliya na Enoki. Ati mwebwe rero mugomba guca ahangaha mu rupfu muri make, mugomba guca mu rupfu rero. None rero bahanuraga ndabahamiriza nti rero nimba nta yindi nzira twese tugomba kurucamo, sinkireba urupfu nk'igihano, ahubwo ndarureba nk'irembo rigeza ku Mana. Barangije rero ntabwo mvuga amazina nyine ariko kuko nyine amazina ndayafite, baracyari abahanuzi bafite amagurupe y'amasengesho atandukanye nyine ashyushye, n'abahanuzi b'inyuma y'abahanuzi b'inyuma. Nuko bati twabera tubonye umuheburayo wujuje ibyangombwa, ati ubundi umuntu twamuhanuriraga urupfu twamaraga nk'ibyumweru bingahe turimo duhozahoza. Barabyemera ko ati none tubonye umuheburayo wujuje ibyangombwa,
ndababwira nti ntabwo ushobora guterwa ubwoba n'urupfu kuko buri wese Amina. ararwandikiwe kuva Adamu yacumura, urumva. Ubwo rero niba buri wese yandikiwe urwo rupfu kuko twarenze ku by'Imana yatubujije ku bwa sogokuruza wacu, none ubu rero tukaba dufite na Kristo waruhinduye irembo, noneho akaba rutagiherana abo rwamize, urumva. ahubwo twese Kristo yaruhinduye irembo rugomba kutugeza ku Mana. Aho ni kandi turase ku ntego ko hari byinshi arwamye aho ni ibyiringiro byanjye biri. Ubuhanuzi rero ubu rero ubw'ubuhanuzi wenda sindi bubure kuvuga ubuhanuzi bw'ibinyoma bw'abaje gutaburura uburozi mu rugo, kuko hariho igihe abantu benshi bagifite wenda batabifiteho umucyo. Abatabifiteho umucyo na n'uyu munsi umuntu ashobora kuza akavuga ngo aje kubataburira uburozi mu rugo bakemera. Haje itsinda ry'abahanuzi baturutse za Ndera, baturutse za Kabuga, bihuriza iwanjye mu rugo. Bamaze kuhagera rero ko umwuka w'Imana yabatumye, kuko uburwayi bwo bwari bwaramaze kuba ikirangirire hose. Nanjye mpamagaye ba famiye, mpamagaye abanyamuryango, ntimuze murebe igitangaza Imana igiye gukora iwanjye, uburozi bugiye gutabururwa mu nzu. Nuko bafashe isuka, bafashe ipiki, nako bafashe akabase, baracukuye. Bamaze gucukura, noneho rero igihe rwose ubona ko itafari rigiye kuroboka ngo urukuta ruroboke bigere hanze, uwacukura hagati ye ati murebe igikuta kitaza kugira ikibazo. Noneho igihe twese tubaye nk'abakanurira ku gikuta, abandi bajya hanze baciye inyuma y'inzu ngo barebe, ati mugaruke byagaragaye. Ati mwihirwa mwirukira mugaruke byagaragaye. Akimara kuvuga rero ko nyine byagaragaye, ubwo n'abari bagiye hanze bose baragarutse ngo barebe ibyo bintu byagaragaye muri iyo nzu nyine. Umwuka w'Imana ahishuye koko, umwuka w'Imana. Dusanga rero ni ikintu gikozwe mu isashe banyujije ku muriro, noneho barakaraga nk'umwana urimo gukora twa dukinisho twa biye z'abana. Asaba urwembe, asaba peteroli, agira gute. Ariko ubwo mbere yuko ibyo bintu babitaburura n'ubundi bari baduciye amafaranga. Baduciye amafaranga, bamaze kuduca amafaranga n'ubundi batwereka groupe yabo y'abadiyakoni yari ishinzwe kwakira amafaranga, nibo twayahaye nyine, kugira ngo bagiye barondora ahantu bagiye babitaburura ngo bakarara mu nzira babuze itike. Ngo bemeza rero yuko iyo groupe itazongera kugira umuntu ikurira uburozi mu rugo batabahaye itike. Ubwo rero amafaranga n'ubundi bari bamaze kuyafata, n'ubundi ari mu mufuka wabo bayabitse. Harya icyo gihe twabahaye ni 10 cyangwa ni 20. Birangiye rero bazanye rero urwembe, tuzanye peteroli, asatuye rero ikintu cyadutangaje ni ukubona isazi zihita ziburura. Twabonye ari nk'ibintu akuye ku meza muri busheri, ku meza yo bacocera inyama, kuko hari harimo utwo tugufwa n'ibintu by'umwanda wo kuri busheri nyine, ubona ko ari nk'amaraso nyine bikinatosi. Isazi ziraza, ubwo bidutera ikintu cyakikanga kushidikanya, ariko ntitwabitindaho cyane. Turavuga tutuga umwuka w'Imana, ubwo Imana ikoze ibitangaza bikabibonetse, reka twe kugira umwuka wo kutizera, twe kupinga. Nuko bazanye peteroli, baratwitse, ariko nyine harimo iterabwoba ridasanzwe. Abatasenze mwigire hirya, abatarabo muri groupe, ubwo mwatuma nanone tujya ku rugamba rwo kongera gusengera abantu bangahe, kandi ikibazo cyari gifitwe n'umwe, namwe byabafashe. Nuko bahera ko rero baratwika, ariko abandi twitaruye nyine turebera kure, ariko nyine tufite amatsiko yo kureba ibyo ari byo. Barangije rero habaho gahunda rero yo gusenga Imana, ari nayo yaje noneho kuba rurangiza itwereka neza uko ikinyoma kimeze nyine. Turasenga, tumaze gusenga, umwe muri bo rwose w'umugabo ufite uruhara rugera inyuma iriya, ajya mu mwuka nyine aratitira, arangije rero nyine arahanura ati se bana banjye, uganurira groupe ye, ati bana banjye nje kubakoresha ibikomeye, uburozi buri muri uru rugo bwose bugomba gushiramo mu izina rya Yesu, twese tutamena.
natwe araduhanuriye rwose, atuvuzeho byose by'ibitangaza by'Imana, ati namwe rwose nimugire ubwoba, Uwiteka yiteguye kubakiza uburozi tutamena. Nuko arangije rero azamuye n'ibyanditswe byera, Satani ntagabura kubikoresha. Ati nk'uko Isiraheli yazengurutse Yeriko 7, urumva Yeriko ikagwa hasi ku nshuro ya 7, ati ni nako namwe mugomba kuva muri urugo inshuro 7 zose. Ati muzahaza inshuro 7 zose, uburozi buraha buzabonye kurangira. Mugenda mugaruka, bagenda bagaruka, ariko baha amafaranga, bagenda bagaruka. Noneho ati kandi murajya kanyarira mu mare y'iminsi 3 muri mu mazi musenga, ati kugira ngo mwambikwe imbaraga zo kuza gukura ho uburozi bwose buri muri uyu muryango. Ubwo rero amaze kuvuga gutyo, twibutse ukuntu baturuhije bari banze kuza, bakaza ari uko babonye amafaranga. Nkuba kabiri numva amafaranga bashaka kuzakura muri urwo rugo, kandi nta nayo dufite, twarashobewe twarageze kure. Mpita mvugira mu wasengaga rwose mwadusabiye Imana ikabahishurira ubwo burozi bwose ko mwaje gutabara, none muragenda mubusize bigende gute? Musabe Imana ibuhishure bwose buve muri inzu, mugende buhaye ikibazo kirangiye. Wa munyamwuka uri mu mwuka ntawamenya aho umwuka uciye, yahise avuga ngo ntabwo twishingiye uburozi bwanyu, niba mudashaka ko tugaruka ntituzagaruka. Ati niba mushaka ko tugaruka tuzabona mwongera muduhamagara. Isengesho nuko ryashojwe, bafata amashakoshi bariruka barataha, natwe n'umujinya n'uburakari. Noneho ubwo dusigara ku karega ka bwa burozi, noneho ahubwo urugamba rurarema. Noneho turahangayika bya hatari, ariko Imana idukorera igitangaza rero. Ubwo nimo ndavunagura, ntago ndi buvuge ubuvuzi bwose ngo mburangize, kuko mbuvuze bwose ntago na madamu yagiriye mbuvuze bwose ntago bwaza cyo koza. Ndamushimira, hariho ubwo baturangiye bwo agira ubutwari cyane arabumbuza. Hari umuvuzi wakoreraga hariya Nyarutarama w'ikimenywa bose no ku maradiyo hano, avugwa n'ibitangazamakuru hose. Ubwo nyine sindi bumuvuge nyine, ariko yaraduhama. Twakurikiranye ikiganiro kuri radiyo, twumvise ukuntu avura, tujyayo. Aduciye amafaranga 270, turayabura. Nari mfite amafaranga makeya nk'ibihumbi nka 30. Noneho ndamuha nyine, ariko ambwira ko yandi ya banki, ambwira ko nshakisha ayasigaye yose kaza mu muti wa burundu. Noneho mu miti rero yaduhayemo umuti ngo wo kwiyukisha nyine, ariko ngo nkushize munsi y'igitanda. nabwo ugashaka akabindi kamenetse ngo shire munsi y'igitanda. Noneho ngo uwo muti uzajya ucunshumukira aho ndyamye ahari umutwe. Noneho aduha n'undi nawo wundi nyine utunganije neza, nyine warebera mu ipaki yawo cyangwa se uko ufunitse nyine ukabona ko ari umuti w'igitangaza. Nuko ubwo rero ubwo buvuzi nabwo twabugezeho nyine. Ariko tugeze hanze, uyu mudame ati ngaho mbwira uko byagenze nyine. Ubu nari mvuye kubonana n'uwo muganga wa Nyarutarama. Nyarutarama. Maze ngeze rero hanze, mbaza uko byagenze, mutekereza uko byagenze, uburyo asuzuma nabwo buteye ubwoba cyane, kuko asuzumisha inkoni. Agukubita se? Oya, asuzumisha inkoni iriho ibyoya n'amasaro n'iki byose. Hanyuma rero akayiguha, agakomeza agenda yikaraga mu ntoki zawe, nyine arondora. Nawe ni nk'ababandi bose, ni nk'abanyamwuka. Arondora uko twarozwe, uko ibintu byatumereye nabi, nuko avuga ko asenga kandi ndafite na Bibiliya. Arangije rero nyine iyo miti niyo yaduhaye. Nigejeje hanze rero umudamu ati sinyitwara ntarebye. Hanyuma rero umudamu agira ubutwari bwo kumbuza uwo muti rwose, kuko ndakeka ko iyo tuza kuwukoresha waratubereye mubi cyane. Kuko umudamu yaravuze ati uyu muti nimba ugiye kudutandukanya ugafata uburiri bwawe, sindi butume biducushumukiramo ngo bicushumukire, kuko yavugaga ko umwotsi wawe nyine uzajya uzamuka munsi y'igitanda werekera aho ndyamye nayerekeje umutwe. Umudamu atese uzatuzabumwa twese, noneho niba ari ibyo byo. Arabyanga rero, aravuga ati ntabwo nemera ko uyu muti uri butume mu rugo haba uburiri bungaye bubiri. Ubundi rero wo dusanga ni amakara asanzwe, kandi mu rugo twari tuyafite. Byose tubijugunya aho ngaho. Uwo muvuzi nawe tumureka dutyo.
abavuzi rero ntabwo ndi bubavuge bose, ahubwo mwagiye henshi cyane twagiye henshi cyane, Mm. twagiye henshi cyane, Amafaranga ishyano ryose. henshi cyane rwose, amafaranga ariko agenda. N'abahanuzi b'ibinyoma nabo ntabwo ndi bubarondore bose, kuko nabo twahuye na benshi cyane, kandi bavuga ngo barasenga, kandi bavuga ngo barasenga. Mm. Ahubwo uburwayi bwakomeje kuba ingorabahizi, buradukomerera cyane, Mm. kugeza ubwo rero twabonye ko rwose turi abo gupfa, kuko uretse n'abo bahanuzi bahanuraga, warabireba ukabona ko tumerewe nabi. none se Gerard, wowe wari wumva ukizeye Imana, wumvaga Imana yaragutaye, byari bimeze bite? Numvaga nyizeye Imana cyane, Mm. ahubwo numva mfite imbaraga cyane. Oh. Nubwo nari merewe gutyo, ariko numvaga mfite imbaraga cyane, kuko nangaga umuntu unkoba, kuko nahuraga n'abantu bati ko musenga, Mm. nta kimana yavuze kuri ubu burwayi bwanyu. Mm. None ibyo bintu bikambera nk'inkota, nkavuga ariko kuko umuntu wasenze nanirwe no kumenya n'ijwi ry'Imana Mm. ku kibazo cy'ubu burwayi. Mm. Nuko noneho nabura nk'icyo mvuga nyine, nk'abantu bambajije bati nta kimana yavuze kuri ubu burwayi bwanyu. Mm. Nuko nyine turagifite, Imana yarakitubwiye, kiri mu mutima yacu nyine. Mm. Nuko Florence, wowe bitese byari bimeze bite? Wumvaga wowe n'Imana mubaye muto ngo wameze gutya? ubwo icyo gihe njye naragize ndasenga cyane, nkajya cyokoza njyewe ngira nka bati henga nsenge, Mm. kuko naravugaga ati ntasenze n'ubundi nta kindi nakora. Mm. ubwo no muri iyo miti nkavuga ati iyi miti imeze gutya ndabona hari yazanamwica ntanasenze. Gusa gusenga ni ibintu byiza cyane. Amina. Ni ukuri naravuze ngo ngiye kujya wenda niyiriza n'ubusa, nubwo n'ubundi inzara yandyaga, n'ubundi simbone n'uburyo nteka, ariko noneho ariko nkafata n'igihe cyo gusenga, bati reka dusenge, nkabwira n'abana ati mwihangane dusenge, n'ubundi mumenyereye n'inzara, ariko noneho dusenge atari n'inzara, noneho twihangane dufate amasengesho dusenge. No kugeza ubwo ntabwo mwigeze muva ku Mana, mwakomeje ku Mana? Twakomeje gusenga. Amina. Rwose Amina. turavuga ati uvuye ku Mana nta handi wajya. Ubwo turavuga ati reka dusenge Imana, ikizashaka gukora nicyo. Ubwo bavugaga ngo isanduka ebyiri zirasohotse, ubwo nyine naragize ngira ubwoba cyo koza, ndabati koko abantu barapfuye n'amafaranga ya banki nafashe, ese ko mbona ntazabona uburyo nyishyura, simbone n'isanduka zibashyingura, nzayakura hehe? Ubwo nyine imitwaro umbana mwinshi, ndavuga ati se koko Mana, ko mbona nta na famiye mfite wenda yayabona, ngo mbone n'izo sanduka. Ubwo nyine naragira ngo bati n'ubundi bazanukira, hako nyine ndabati reka nsenga Imana, ikizakora nzemera icyo. Ubwo ubundi ndangije ndavuga nti reka dusenge, Uwiteka izikorera igitangaza. nk'uko twabivuze koko ubuhamya ni burebure, ariko noneho ngira ngo ahari twasa n'aberekeza ku kuntu twaje gukira ubwo burwayi. Twari turimo tuvuga uburyo twakomeje kuguma ku Mana, ariko duhura n'abantu z'ibinyoma ariko tugakomera. Nyuma rero uburwayi bwo ntibwahagaze n'umwanya na muto, ahubwo bwakomezaga kugira imbaraga, ariko tugenda duhura n'ibibazo byo kwivuza. Imiti twayibona uyu munsi tukacogorerwaho, ejo bikaba byongeye, ejo bundi gutyo ubuzima bugakomeza kutugora. Hanyuma rero twaje kuza kwakira ubutumwa ariko bwiza, biturutse ku gitabo twabonye mu rugo cy'ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe. Noneho igitabo n'ubundi turakiga, kuko twagiraga amatsiko yo gusobanukirwa n'ibyanditswe byera bya Daniel n'ibyahishuwe. Tuza rero guhuramo n'amasomo yahamyaga ku mucyo w'isabato. Umucyo w'isabato rero turawiga n'umuryango, tukajya dufata akanya ko gusoma, ariko ngiye nkabyumva ariko batarimo kubyumva neza. Muri uko kurimba rero
n'ubundi nakomeje kumva ko iki kintu kirimo kuncira urubanza ku Mana, ndavuga nti ko mbona ngiye gupfa, iki kibazo nkigifite ku Mana bizagenda gute? Umudamu nibwo namubwiraga nti rero ndabona rwose urimo ukwiye kumfasha nkava muri iki kibazo cy'isabato nkikiranura nacyo, namara kwikiranura nacyo ubundi nkipfira. Gute se cyakuriraga ikibazo gite? Numvaga ko n'ubundi itegeko ry'Imana kurikura mu yandi mategeko 10 nkasigarana 9 gusa, ari cyo kintu kirimo kuncira urubanza. Ukavuga uti nibura mpfe nikiranuye n'Imana. Reka mpfe nikiranuye n'Imana, niyeze nitunganye, numve ko ubugingo bwanjye nta kintu na kimwe kigomba kumbera umutego. Nuko rero umudamu ati nta kibazo, ugiye ufata icyemezo, ugiye wikiranure n'Imana. Ariko aza kugira ikibazo ati urikiranura n'Imana kuri iki kibazo cy'isabato gute? Kureba ari byo urimo guhamya n'abagusuye bose, ukababwira ko ikibazo cy'isabato ubwo ari cyo kintu cyagutandukanya n'Imana. Abarokore ntago bazanga kugushyingura, kandi nanone bakanga kugushyingura, nanone n'abantu bo mu isabato nabo batakuzi. Nuko rero byaje kugenda dusezeranaho dutyo, wasigara mu barokore nanjye ngira gute, njya mu isabato. Maze rero kujya mu isabato, ariko nyine mu rugo hari n'abana bamperekeje umunsi, kuko nari ndebye cyane ntabasha kwigeza aho urusengero rwari ruri. Twarajyanye nyine, tumaze kugera nayo dusanga n'umubatizo wabaye. N'igihe icyo mpfa nuko mpamya yuko nifatanyije, ariko byari ukuvuga ngo nzabona uko mpfa bagire gute, banshyingure banzi ko ndumwizera. Ubwo rero maze gufata icyo cyemezo, ntabwo nahise ngira bwa burwayi cyangwa ngo mpite mpfa, ahubwo naraje ntangira urundi rugamba rw'ubuzima rwo guhera mu buriri. N'ubundi namaze nk'amezi 3 n'ubundi nibera mu buriri. Gahunda yo kugaruka mu rusengero yararangiye. Naherutseho icyo gihe gusa cyo kubatizwa gusa. N'ubundi rero abarokore bakaza bagasenga, abantu mu isabato nabo bakaza bagasenga. Mbese mu rugo hahinduka nk'igiterane. Ubundi mu rugo habaye nk'igiterane rwose cy'ubutumwa bwiza, ariko bagenda badufasha, badukomeza, baduhumuriza. Ariko nyine ibyo abambwira ibitangaza byo numvaga ntagikeneye kongera kubyumva, kuko numvaga nta gitangaza cyo gukira indwara kiri mu mutima wanjye. Mbese numvaga icyangombwa ari ugutungana k'ubugingo gusa, nkagira gute, ukipfira, ukagenda witunganya, nkagenda nitunganyije rwose, numva nta rubanza ruriho ku mutima wanjye. Ubwo rero nyuma y'igihe cy'amezi 3 ngira ngo nibwo twagiye kubona, tubona abantu b'Imana basengeraga hariya kuri Erimesi, nabo bumvise ubuhamya bw'umuntu warebye waheze mu buriri. Abo bisabato cyangwa abarokorera mwatengana? Wisabato. Nibwo baje rero nyine, baza mu rugo nyine, basanga madame atetse umuti. Amaze gusanga atetse umuti, baramubwira bati rwose wihangana uze wiga ijambo ry'Imana, kuko iyo miti ntabwo izamukiza. Barahanuye rwose, nubwo batavuze mu ndimi, ariko Abadiventiste barahanuye bati iyo miti ntabwo izamukiza. Ati wowe vayo wiga ijambo ry'Imana, wicara uturize Imana, ni imufite mu biganza byayo. Icyo koza arabakundira, araza arumva, aricara, ya miti arayireka kuyiteka. Twiga ijambo ry'Imana kuva mu gitondo, byagejeje mu masaa 9. Ntangira kuruka bwahuze. Nta kintu cy'igitangaza kindi cyane, nta kindi kintu cyakozwe, ari ukwiga ijambo ry'Imana no gusenga. Mu masaa 9 ntangira kuruka bwaburozi, batacukuye ngo basore, ntabyo bacukuye, ntabyo bagize gute. Ahubwo ngubwo umudamu amaze kubona igitangaza kibaye, n'ubundi imiti yose bahise batubwira yo gutwika twarayitwitse, yo yabindi y'amafu byose n'iki, y'amazi iramenwa,
Imana idukorera igitangaza. Yamanze sinzi ikintu Florence yaragiye kuvuga ngo bahise babwira iki. bahise bavuga ati ibintu biri muri iyi nzu byose byakoze kuri iyi miti, ati mubizane cyaba agacupa kaba n'ishashi kaba n'iki, ati mubizane tubitwike, ati nugira n'akamwe usigamo ntabwo ari bukire, ati niho Satani igiye guhagararira ubundi ishinga imizi. Ngatekereza icupa ry'umuti guri 20,000, ndavuga ni ntago ryo ndizana. Ubwo noneho barangije ati kandi nushidikanya ntago ari bukire, ati ntago yigera akira keretse ni ubanza ukizera ukazana n'ibyo bintu byose tukabitwika, ati ubundi Imana ikaba ari yikora gusa. Noneho birangije ndatekereza nzana iyo miti ryo ndarisiga, sinzi ukuntu numvishe mu mutima hambwira ati se ubundi ririya cupa usize Satani ntago aryuririraho. Noneho ubwo ndangije naryo ndagenda ndarizana ndati dore iryo nari nsigaje. Ubwo noneho barangije ati zana byose tubitwike ubundi Imana yikorera imirimo. Amina. Ubundi ndangije mpita mbizana barabitwika, ibindi bicupa barabijugunya muri toilette. Ubundi ndavuga ati reka nanjye mfate kwizera ko Imana hari ikigiye gukora. Amina. Ubwo noneho nanjye ubwo bahise batubwira ati rero ikimenyetso muhawe nuko mugiye kubona rukuburoza atanyweye uwo muti. Amina. Ati kandi nicyo kimenyetso muhawe, ati itariki muyandike mu mutwe, icyo tuzi neza nuko Imana ikoze umurimo muri uru rugo. Amina. Noneho birangije nanjye ndavuga nti ndategereje nimbona hari ibyo ikoze ni ukuri nanjye nzayishima. Ubwo Imana irabikora, bigeza saa 9 atangira kuruka. Noneho hari n'abantu baje kudusura, ubwo nyine babarokore bamaze kuhagera ati dore igitangaza Imana idukoreye. Mararuka noneho atanyweye n'umuti. Barareba tubi ibintu marabiruka nta muti, ati nyine barareba nawe uko ari kuruka babireba baravuga ati burya Imana igiye gukora imirimo. Ubwo rero birangije Imana idukorera igitangaza, tubona ntago yongeye kunywa umuti. Umunsi wa mbere urashira, uwa kabiri urashira, icyumweru kirashira, ukwezi kurashira, yewe tugira kwizera ko n'ubundi agiye gukira. Amina. Ubwo noneho ubwo duhita tujya mu rusengero kuko nari narahize ndavuga ati nimbona asohotse, kuko yari amaze kujya inyama zisigara ku buriri, ubwo ubundi yabyuka mweguye nkasanga inyama zasigayeho. Ariko noneho Imana ikora imirimo n'ibitangaza, mbona arongera arakize, asubiye mu nzu y'Imana. Ndavuga ati reka ngende mufashe gushima, turagenda dushima Imana ko Imana hari ikikoze. Nuko Uwiteka nukuri ahabwa icyubahiro. Ubwo rero n'undi mwana bari barwaranye yarabyimbye ukuguru, aragenda abyimba ivi rimaze kubyimba agatsitsino gafata ku kibuno. Ubwo akajya kuruza ikibuno hasi. Angana tugo. Yari umukobwa w'imyaka yari yaramufashe akiri mutoya. Ubundi yari yaramufashe akiri mutoya kuko nawe bari baramuroza akiri mutoya, kuko atize, kuko ntago yigeze abasha no kwiga. Ariko Imana yadukoreye igitangaza gikomeye, nawe muri uko gukira kwanjye nawe abasha gukira. Naho baraho nyine n'inkomere ejo bundi twaramushingiye. Amina. Imana yakoze igitangaza. Amen. Ku itariki 28 z'ukwa gatatu nibwo twamushingiye. Nta n'ukwezi kurashira, ukwezi kumwe rwose barakomeye, ariwe mu rugo nta kibazo, arakomeye arakora imirimo yose, baragenda bikemera. Amen. Imana yamukoreye igitangaza. Natwe kandi turashimira Imana rero ukuntu yadukoreye igitangaza, kuko ubwo iyo groupe y'abanyamasengesho abo batwantise bavuye mu rugo gusenga ari kwa kane w'isabato, rwose nanjye nahise mbasha kubona akabaraga ku wa gatanu w'isabato, mbasha kugera aho basengera hariya kuri Erimesi Kacyiru. Twese turasenga, ndakomeza ubwo ngenda mfata imbaraga, ariko nduka na bwa burozi, ariko byaje kugera ubwo bwa burozi burangira yo kuburuka, aho sigara nduka nanone na ya miti.
niyo mpamvu buriya kwivuza nubwo tuba twivuza kubera ububabare bw'umubiri ariko imiti ubwayo nayo ifite izindi ngaruka mu mubiri. nibyo. Ariko Imana yakoze igitangaza ubwo najyaga kwisuzumisha ngo turebe ko mu mubiri nta kibazo cyaba cyaravutse giturutse kuri iyo miti, n'ubundi nasanze nta kibazo na kimwe. Naho kuri muzima. Ndi muzima wese nta kibazo. Werekeje bagusengera icyo gihe? Ibaze ku burozi bwari bumaze imyaka 17. Nta kibazo. 17. Gukorora byose biragenda, ibyo byo guhonyoka mu maso ibyo byose biragenda, ibyafungaga mu mavi no mu tubombogoro hose ntabasha gukandagira kuko bari baragiye basandaga bashyira ariko nuko tugeze hari ahantu byasohokeye bari baragiye basandaga bashyiramo imiti. Sinzi ngira ngo akaguru niba kabasha kugaragara neza, ngira nturebe utu tuntu tw'urubara yaha hose niho byagiye bisohokera. Hanyuma rero n'ubundi koko ibyari mu mubiri byose byagiye bisohokera impande zitandukanye, ari uko kubiruka ndetse no muri kariya kaguru nk'uko nahoze nkabereka naho byagiye bisohokera, ndetse hari n'ibyagiye bisohokera mu rubavu ku buryo n'urubara n'ubu ruracyariho, wenda ntabwo umuntu yarinda kwiyambura ngo byose abibereke nk'uko bimeze, ariko Imana yadukoreye ibikomeye, yadukoreye ibitangaza ku buryo umuntu atabona uko abirondora, kuko ya masaha yabyukaga mu cyaka aratetse wa muti, ahubwo twarabyukaga tukaririmba tugasenga, nuko yaba hari ibishaka kuzamuka n'ubundi nkabona birazamutse ndabirutse, ubuzima bugakomeza. Ubwo rero mu gusenga no kuririmba twaboneyemo imbaraga ikomeye y'Imana, ibyo bintu byose biragenda, ariko atari ukuvuga ngo twarizeye cyane. Oya, ntabwo wavuga ngo twarizeye cyane kuko n'ubundi abarokore bagiye batwika imiti mu rugo kenshi, bakatunywesha ayo mazi ya za Isiraheli na za Kanyarira na hehe, ibyo byose bikanga gukira, tukabona ntikubayeho. Ubwo rero n'ubundi n'ibyo bikorwa, abantu b'Imana bamaze gusomera ijambo ry'Imana bakadusaba ko tubaha iyo miti, kenshi twaravugaga ngo ni kugerageza nanone tuzongera tugire gute. Nimba mutize ko birumvikana kandi rwose hari igihe umuntu ushobora kuba cyane abantu baturutse atari kubona umuntu yizera gute. Ntabwo twari dufite kwizera guhanitse. Oya, n'Imana yashatse kubyikorera, ahubwo n'Imana yashatse kubyikorera n'ubundi. Hari igihe umuntu ashobora kuba ati nanjye rwose Imana izame kwizera nk'uko abariye abantu, ariko ntabwo twari dufite kwizera, ahubwo twaravuga ngo nibidakunda n'ubundi reka n'aba nabo tubagerageze, cyane ko bizanye mutanabahamagaye, niba bitwike, ubwo niba bitabaye tuzashakisha n'ibindi nanone. Ariko babitwitse koko tubona Imana ikoreza igitangaza. Icyo gihe cyose nari maze mu buriri, n'ubundi batsimbutse mu rugo, nanjye ku bukeye mbasha kwigeza muri gare n'amaguru, mbasha gutega imodoka ndazagera Kacyiru n'ubundi ku rusengero. Imana rero idukorera ibitangaza muri ubwo buryo, ariko ibisigisigi by'ingorane ibigeragezo byadushyizemo nyine byo ntibyabuze gukomeza, ariko nabyo birimo igitangaza cy'Imana. Birimo igitangaza cy'Imana. Hari ideni twari twarafashe muri banki, ni banki ntabwo abantu benshi bayizi ariko bayita EB Bank. Yaduhaye rero amafaranga n'ubundi muri ubwo burwayi, amafaranga n'ubundi umudamu agerageza kwishyura ho makeya, yari amaze kwishyuraho nk'ibihumbi 300. barabaye amafaranga, bari baduhaye 500, tuzishyura nyine nka 600 n'inyungu nyine zigiyemo. Ubwo rero yarishyuye yasigajemo nk'ibihumbi 310, ubwo biba biramunaniye n'ubundi dukomeza kureba gutyo. Nabo rero bakahora baza kutureba ngo barebe ko twabasha kwishyura, ariko biranga. Uburyo buranga, bareba n'ukuntu tumeze mu buriri bagasanga warembye, bakabona nta hantu bari buhere batubwira cyangwa se banadusohora mu nzu. Ariko ideni ryo n'inyungu zaryo rirakomeza rirakura,
nibwo baduhamagaye n'ubundi vuba aha nibwo baduhamagaye njyayo basura nyine sinzi ko bari bubyite muri izo ndimi zo hanze nyine historique igipapuro cyerekana uko umwenda uhagaze bamaze kukitwereka rero uko umwenda uhagaze dusanga bya 310 byarazamutse bigeze kuri miliyoni 7 n'andi mafaranga arengaho nyuma y'igihe kingana iki ubwo kuko bari baraduhaye 2015 bigejeje muri 2021 n'ubundi deni rikiriyo byari ku inshuro nyinshi byari kuri 300 muri igera kuri miliyoni 7 ubwo cyuko za nyine tubabwira ikibazo ko kimeze turibukiranya tubatekerereza uko urugendo rw'ubuzima rwatubereye urugamba rukomeye cyane ariko hamwe no gusenga Imana tubona babashe kubyumva baratuza batwemerera kuzashaka yandi twari tubasigaye n'ubundi kuko hari hasigaye 310 za miliyoni 7 zivuyeho za miliyoni 7 zigira gute igitangaza zivuyeho amena igitangaza rero gikomeye cyane ubwo tuzi kandi ko nabyo Imana izabitunganya ikabigenza neza rero nyine tukaba tushimira Imana yadukoreye ibikomeye cyane ari bwa burwayi bwo kubana nk'uwo mukobwa wanjye bavugaga ko ari umuherekeza wanjye mumva amasanduka agasohoka ari 2 mu rugo ubu ngubu nawe ejo bundi twaramushingiye amina twaramushingiye ari mu rugo kuri 28 z'uku kwa gatatu nibwo twamushingiye nawe Imana yamukoreye igitangaza ibyo kugenda kuruza ikibuno hasi ukuguru kwarezingazinze ibyo byose byavuyeho nawe arashima Imana amina muri make rero ngira ngo ubuhamya bwabaye burebure ariko twizere yuko buzarushaho gufasha abantu babashe kudukurikirana rwose babashe kubwumva Imana yadukoreye ibikomeye nta hantu kuri Imana itabasha kugukura rwose reka nibarize Florence madame iyo myaka 17 yarwaye rwose wabyihanga nta nari mwize ubuti uyu mugabo hari simbizi wabyitwumvaga amaherezo araye yumvaga bimeze bite je numvaga nzamurwaza nk'umuntu twashakanye dukundanye ndavuga ati rwose nzamurwaza muherekeze neza ubwo numvaga ariyo ngamba nafashe ati sinamuta mu nzu cyangwa se ngo mbese mugireho ibindi bintu bibi ndabati nzakurwaza mpaka kugeza igihe Imana itazambariza ubugingo bwawe amina ubwo nafashe umwanzuro umeze utyo Imana irandeturura mbona iramukijije ubwo rwose Imana ihabwa icyubahiro yabaye umurwaza mwiza yabaye umurwaza mwiza kandi ngira ngo n'undi wese utwumva twamwifuriza kuba umurwaza mwiza ngira ngo mwibuka rwa rugero rw'aba bantu bahetse wa murwayi nyine bakamunyuza mu gisenge kuko mugejejeho icyifuzo mvuga nti mu kwikiranura n'Imana n'iki kintu cy'isabato nacyo reka nkikiranuremo nawe yafashije uburyo bwari bwo bwose bwo kuba nabasha kuyunga n'Imana nubwo yari atarabyumva yaravuze ati aho kugira ngo nzabura uko ngushingura cyangwa se ukomeze ube wumva hari ikigucira urubanza mu mutima wawe gaho genda bikiranure n'Imana buriya rero nyine abarwaza beza batuma abantu bagera kuri Yesu amina ariko urwajije umuntu ukivovota ukamushyiraho umunabi n'ubundi ahubwo warushaho kumutsa intege no kumuhura Florence nagira ngo mushimire rwose mu izina ry'abakurikiye ikiganiro mushimire yewe reka muhe n'amashyi yego rwose akatima amashyi rwose kuko kwihangana iyo myaka yose akahahira urwako uko ashoboye kose akihangana ntabwo yigeze amubangamira ese we kugira ngo waje kumukurikira wagiye gusengera amadivantiste kubera ko wamukurikiye gusa cyangwa hari ikimana nawe yakwibwiriye kuko numva hari igihe mwamaze byaje kugenda bite ubwo njye nyuma y'aho ngaho amaze kugenda nakomeje gusenga nyine mu barokore ubwo igihe kigeze nanjye Imana ikajya insanga nkajya ndota inzozi nkarota nagiye mu badivantiste nkabona ndimo ndaririmbayo ariko nta n'umuntu wigeze anambwiriza nta n'umuntu nakundanye nawe wenda ngo mvuge ngo aranambwiriza gusa nanjye n'ijambo nasomye
nsoma ijambo mu gutegekwa kwa kabiri ibice 28, igice cya 28. gusoma icyo gice cyose. Ndeba ati niwumvira itegeko ngo utegeke uyu munsi, iyi migisha yose izakuzaho. Noneho bikurikije uko twebwe mu rugo byari bimeze no gusonza byose byari bihari, tukabanga inyatsi nitwe turi gutuma ziza kuko tutari kumvira aya mategeko y'Imana. Ubwo twukumva twaramviraga amategeko 9 ariko iry'isabato ritarimo, turabata hari niyo mpamvu iri gutuma natwe iyi migisha itatuzaho. Gusa cyo koze icyo nabonye, ubwo tumaze kuba abadivantiste nanjye mfashe umwanzuro, umva rwose umwana wanjye yahise abona akazi, ubwo ahita abona inkwano yo gukwa, umwana akora ubukwe bugenda neza, ntiyongeye kubura akazi, na n'ubu ntarakabura. Ubwo ndabata Imana burya igenda ikora imirimo n'ibitangaza, igaca inzira aho zitari. Ubwo rero hamwe no kumvira no gusenga, Imana igenda ibikora byose. Ubwo nanjye icyo nabwira abantu ni uko bafata umwanzuro wo gusenga, kandi nawe ukinginga Imana icyo yagukorera, kuko ahantu hose hari umugeni. Nta torero ritarimo umugeni. Imana izajya igenda ireba, nibona nawe ubikwiye rwose ubona Imana igukuyeyo. Ntaho itakura umuntu, nta naho itagushyira. Ni ukuri Uwiteka ahabwa icyubahiro. Amina. Reka mbaze Gerard niba nta kintu wenda yakwifuza kongeraho tugana ku musozo w'iki kiganiro kuko cyabaye na kirekire, ariko Imana yakoze ibikomeye nta nubwo twari gufunga mu minota ngo bikunde. Cyabaye kirekire ariko rwose niko Imana ubwo yabishatse, kandi nizere rwose ko kizakomeza gufasha imitima yacu. Rero icyo nakongeraho nk'uko madame abivuze rwose ati itorero ryose ririmo umugeni, nibyo ni ukuri. Ubundi ahubwo tugombye kumenya ikintu nongeraho, ni ukumenya ngo mbese ni iki umutambyi wacu mukuru arimo kudukorera ubuturobwera bwo mu ijuru. Arimo arakora umurimo wo guhongerera abantu ibyaha byabo, kubahanaguraho ibicumuro byabo. Ni ukuvuga ngo rero buri wese ahari mu itorero iryo ari ryo ryose yagombye kumenya ngo mbese ubu ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye, aho umutambyi mukuru yaramaze kubihongerera, byamaze gutwikirwa na cya gitambo cy'amaraso ya Yesu. Ubwo Kristo rero azaba ashoje uwo murimo, abamaze guhongererwa niba amazina yabo azagira gute, azahamagarwa. Ni ukuvuga ngo n'abamaze kwihana mu by'ukuri, n'abamaze gutwikirirwa bya bicumuro byose n'igitambo cya Kristo. Hanyuma rero Kristo nagaruka, ntabwo azaba arimo guhamagara ngo yewe uri muri idini ririya cyangwa uri muri ririya, ahubwo abahongerewe na cya gitambo cya Yesu. Aho bazaba bari hose mu moko yose atarama. Noneho rero ibanga ryacu rero ni ukumenya ngo mbese Kristo arimo aradukorera iki mu buturobwira, mbese ibyanjye namaze kubimushyikiriza kugira ngo anguranire mu bugingo. Imana idufashe rero, kandi twambike imbaraga twese dushyiremo umwete, kuko umurimo urimo kugera ku musozo. Imana ishimwe cyane. Reka mu izina ryawe wadukurikiye, reka nshimire Gerard. Twahaye amashyi Florence, ariko nawe na Gerard katumuha amashyi mu izina ryanyu. Yararwaye agera kure cyane, ariko ntabwo yagiye mu bapfumu. Ibyo yanyuzemo byose nubwo bamushukaga, ariko yumvaga ari mu Mana. Ubwo burya ngo washyize hamwe Imana irabasanga. Uyu muryango wabanye neza, barababarana barihanganana. Ubwo rero Imana yageze navuga ibavana ku cyavu, ibicaranya n'abakomeye, niko navuga. Barashima Imana. Reka rero rwose dusoza n'ubundi dusenge. Reka Gerard dusengere. Dusenge Imana. Uwiteka Mana yacu muri ijuru n'isi, turagushimye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye ko watwongereye iminsi yo kurama, ubwo ubuzima bwari buri mu kaga bwenda kuducika, maze udukiriza imibiri ndetse n'ubugingo. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kubwo ubuhamya rero turasabye rwose ngo Umwuka Wera wawe azamanukire buri wese uzabwumva, kandi abana baba bari mu bigeragezo nk'ibi twabayemo uzabakoze ukuboko kwawe. Bakomeza kudufasha rero, ukomeze kutugirira neza no kuturinda, kandi uduhe imyiteguro mizima ikwiriye,
kugira ngo ube ugiye gutunguka ku bicu twese tuzarenge iki kirere tugusanganire. Komeza kubana natwe rero, icyubahiro gikomeze kuba icyawe bere none kugeza iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amina.